Эго. Aha ni mu mudugudu wa Buhura nkakara ni mu kagari ka Murinja mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza. Aha avuga inkuru y'umusore abaturage bahimbye rucakira. Aba baturage bavuga ko ngira izina baryise uyu musore biturutse ahanini ku busambanya aba baturage bamushinja. Bavuga yuko ngo uyu rucakira amaze gushaka abagore bagera kuri bane, maze ngo amaze gutera inda ngahita mwirukana kaza n'undi, kugeza nubwo muri iyi minsi hari umugore yirukanye wari ufite inda igize amezi 8. Rewa mukobwa yateye inda akaba afite n'umwana w'uhinja, akaba yashatse n'undi mukobwa mutoya cyane. Yari yaturotse bari bamwicaza aha ngaha hamwe n'uwo mukobwa, abadaso bari bahari, ubwo ngubwo aratoroka ariruka cyane. Afite umugore pe. Afite umwana umwe n'umudamu waratwite. Kandi nta nubwo ari na kure ni hafi. Ubwo rero twagiye kumva twumva ngo rucakira ngo yarayarongoye. Ubwo rero abayobozi nyine baje barareba, ariko bari bakurikiranye nyine ibya mituweli n'imisarane, basanga ngo yarayarongoye umwana. Baso baje baramusohora bamwicaza hariya na rucakira. Bamaze kuhamwicaza ubwo baramubaza bati se wa mukobwa we iwanyu ni hehe? Arababwira ngo ni kurwana mizi. Ngo ni kurwana mizi wabo. Birangira rero ubwo abayobozi bigendeye bategeka ko umukobwa asubira iwabo. Umukobwa yasubiye iwabo. Umwana nta carte d'identité yigeze atwereka yabyanze, ndetse ashaka no kuduhisha imyirondoro n'aho avuka. Njye zihari njye nk'umuyobozi w'isibo, iyo umuntu aje akarara ahantu ndamwandika nkamushyira mu bantu barayeho ngaho n'abasohora. Nabaye kuko nawe arabyemera ko yari ahangaho umwana w'umukobwa. Umuhungu arabyemera ko arayanga. Hagati yaho rero haje kubaho k'umuhungu, umwana w'umuhungu atoroka. Aba baturage bavuga ko ngo inzu uyu musore akoreramo aya mabara mbere ngo yahoze yibanamo n'umukecuru umubyara ari we nyina, ariko ngo uyu mubyeyi ngo abonye bimubangamiye aza guhunga uyu musore we, maze ngo ajya gukodesha mu Mutara. Nk'umuntu wananiranye kuko n'ubu ngubu iyi nzu mureba arimo yayirukanyemo mama wiwe. Mama wiwe ajya gucumbika mu Mutara i Kabarore, aza kuvayo ariyubakira. Ejo bundi hazaho kuba ikibazo atwara na mama wiwe telefone na simukadi n'ibikoresho bye byose, na nyina bafitanye ibibazo ubwe. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yari amaze kumenya iyi nkuru, yaje kwerekeza muri uyu mudugudu, maze akigera kwa Rukacira nibwo twahasanze Rukacira yikingiranye muri iyi nzu ari kumwe n'uyu mukobwa. Ubwo twageragezaga kuganira n'uyu Rucakira, maze ngo tumubaze nimba ibyo bamurega byaba ari ukuri, yaje gusohoka muri iyi nzu maze nanone aza kwirukanka aragenda. Uyu mwana w'umukobwa nawe yongera kwegekaho urugi arakinga. Aba baturage bavuga yuko ngo batewe impungenge n'uyu musore Rucakira, aho bavuga yuko ngo ashobora gukomeza kubangiriza abana babo b'abakobwa kandi ngo bakiri bato, bagasaba ko inzego zibishinzwe zamufata hakiri kare maze zikajya kumugorora. Nyine hakorwa ubuvugizi bwo kurwanya uburyo bwo guhohotera abana. Kereka nyine mutukoreye ubuvugizi mukamugorora. Ndi ni ikibazo ahora atera amahane mu mudugudu. Twebwe nk'icyo mwadufasha nk'ibyo namwe mwiboneye mugeze aha ngaha, mwadutangira amakuru inzego z'umutekano zikadutabara ziturushije. Jibu ya zikamufata kubera Rucakira rwose aratunaniye. Abakobwa abandi akabatesa agaciro. Reba nk'uwo mukobwa azanye nta n'amabere afite, ni umwana muto cyane, nta na 19 afite. Dufite impungenge. Reba nk'ako kana arakazanye agateye inda, arongera amusohoye aragiye, arongera azanye undi aramutaye noneho Rucakira koko ni ukuri. Nimutukorere nk'abantu b'abayobozi Rucakira rwose mumufate mumujye kumugorora. Iminsi iba itatu umunyamakuru wa BTN TV agerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigoma ku murongo wa telefone, ariko kugeza aya magingo agaratwitaba, ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntabwo ntarabusubiza. Mu gihe yazatwitabira kwazagaruka kuri iyi nkuru. Uyu musore twa Rucakira abaturage bavuga ko ngo ntako batagize ngo batange amakuru ku bikorwa bye bibi birimo nko kwirukana nyina umubyara mu nzu, ariko bakavuga ko nk'inzego z'ubuyobozi ndetse n'iz'umutekano nta
ntacyo zimukoraho aho bavuga iko ngo kubera ko ari igihazi bituma inzego z'ubuyobozi zimutinya maze nawe ngakidegembya. Iyi ni Beaten TV ngindi Mahoro Samson ahanini mu kagari ka Murinja ndi mu murenge wa Kigoma ni mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. N'abaturage batuye mu duce dutandukanye two mu mujyi wa Kigali bavuga ko ngo baje gusenyerwa bababwira ko ahantu batuye ari mu gishanga gusa igishushanyo mbonera kikaza gusohoka bagasanga ahantu basenye ngo hari mu miturire. Urugero ni nk'aba batuye mu kagari ka Nyabisindu mu mudugudu wa Marembo ya kabiri ho mu murenge wa Remera kubera yuko hari mu miturire ariko mu gihe cyo gusenya bavuga ko hatari miturire. Mara igishanyo mbonera kije kigaragaza ko ari miturire. Twagiye kuno tubona baradusenyeye ababyeyi turatatana n'abagore bacu baradusize baradutaye. Igishanyo mbonera cyo cyagarutse nyuma barabira byararangiye bitubwira ko ari mu miturire n'abafite ibyangombwa rwose babishyizemo n'isaha n'ubu nabo bazi n'iyo byaza byagaragara. Uravuga ngo nimusohoke barasenya bavuga ngo ni mu gishanga. Zaba gusa kandi bavuga ko basenyeye bababwira ko ahantu batuye ari mu gishanga nyuma akaza gusohoka igishushanyo mbonera kigaragaza ko ari mu miturire kuko naha mu kagari ka Kagina umurenge wa Kicukiro nabo ngo byabagendekeye gutya. Ni inzu zacu bashenye baze gushenya iz'ibishanga n'izacu bazitwariramo kandi dufite ibyangombwa twerekana ibyangombwa byazo. Igishushanyo mbonera cyerekana ko hangaho ari imiturire ari nayo mpamvu twari tuhatuye. Baraza turabona badusenyeye batagize ingurane baduhaye ntaho batwohereje. Igishushanyo mbonera n'ubu nacyo ndagifite hano cyerekana ko iwacu ari mu miturire. Aba baturage bakomeza basaba ko ngo bahabwa ingurane ngo cyangwa se bakareba ahantu bakwerekeza ngo kuko bigaragara ko bahohotewe. Aba nasabaga rero ko tuvuganira kugira ngo tubone bishobotse twabona ingurane cyangwa se tukabona hacu tubushobora kujya kugira ngo imibereho yacu ikomeze kugenda neza. Ubufasha rero twasaba nuko baduha uburenganzira tugasubira mu bibanza byacu bakadufashamo nkuko baduhira iki imitungo cyangwa bakatuguranira. Icyifuzo cyacu nuko baduha ingurane cyangwa se bakadufasha kubaka muri ibyo bibanza byacu. Ndifuza ko rwose twarenganurwa ahari turakeka ko na Perezida wa Repubulika nyakubahwa ndetse kugunda abaturage be turumva hari nta kintu bamubwiye atanabizi ko badusenyeye. Pidanse Rubingisa ni umuyobozi w'umujyi wa Kigali mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru yatangaje ko ubundi gutura mu gishanga bitemewe ndetse no kuva mu gishanga werekeza aho abaturage batuye akwiye kujyamo metero zirenga hafi 20 ngo gusagiye gukorwa igenzura ngo basanga hari abaharenganiye bakaba bajya gutuzwa. Ikoreshwa ry'ubutaka hamwe n'ibishanga ntabwo ubundi bishanga byagatuwemo ndetse na za metero 20 ziva ku gishanga murabizi ko ubundi na zone protected zone ikumirwa itagatuyemo. Twakoze rero kongera kureba niba abantu batari bari muri mu gishanga ariko yenda bari muri zone irimo amazi bakaba bafashwa kwimuka. Aba baturage bavuga ko ubu butaka bwabo bavugaga ko ngo buri mu gishanga ngo nta kikorwa na kimwe bemerewe gukorerwamo bakavuga ko ngo byagiye bibateza igihombo aho bahera basaba inzego bireba kuba bakurikirana iby'iki kibazo bakaba bakemura iki kibazo mu maguru mashya. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Kirya kigo cyo kwa Kabuga umva bese navuga ngo iki ntago gikwiriye. Ni bamwe mu babyeyi bo mu bice bye bitandukanye bafite abana babo bagiye batwarwa mu bigo by'igororamuco bitandukanye ariko bakabanza kunyuzwa mu kigo cya Trans Center Gerere kwa Kabuga kuri ubu baratabaza. Bagaragaza yuko ibi bigo ntacyo byigeze bimarira abana babo usibye kubavunagura ndetse no kubangiza nk'uko bamwe mu bo twaganiriye bagiye babidutangariza. Ubwo ikibazo tuba dufite nk'uko guko iyo batwaye umwana gutyo yari afite imyitwarire myiza urumva umwana ahita agorama urumva umwana ahita agira imyitwarire mibi ntago ya myitwarire myiza yari afite ntago yongera ngo ayigumane ahubwo amera nk'ikihebe kubera ubuzima aba yarahuye nabwo. Iki igituma dukeka yuko abana iyo bavuye kwa Kabuga bagarukwa kamera nk'ibyihebe n'ukuntu babafata abana ngo barakubitwa ubucu bwiwe
barakubitwa buri munsi barakubitwa buri munota buri sagonda n'uwo mwana waje uri mu rugo barayi bakiye nimugoroba ubu nyina yagiye kumugurira imiti yo kunywa kubera iki kubera ngo munda kandi bo bahakana ko badakubitwa ah papa umva barakubitwa nimbe mugira ngo ndababeshye muri karitsi hari abana bo babiri bari ku sibyo haruwo bita muzungu muzungu na n'ubu nyina arimo aramuha imiti umwana ntagashobora kwirukanka nk'uko abandi bana bakwiruka asa n'uwahinamiranye sibyo bari kurwarira muzawe intweri bari kwanduramo indwara zitandukanye abajyayo hari abajyayo bagahinduka hari n'abajyayo ugasangaje ariko hakuru bikomeye cyane umuntu akaba umwana akaba afite se na nyina bakaba batanabanye neza yanave wawa agasanga n'ubundi ntibabanye neza agahita asubira mu mama ari narayepfo kuri maze kiriya kigo cyavaho kuko ntago ibintu bari kudukorera nk'ababyeyi ntago bidushimisha se bafashe umwana w'umuntu ntago bazi ngo umwana w'umuntu yifashe gutya muri karitsiye ku murongo wa telefoni kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe igororamuco mu Rwanda bwana Mufuruke Fred maze adusubiza ko kuba bamwe mu bana batajya bahinduka ntabwo bivuze yuko byose kubyifuza ijana ku ijana bigeraho cyane cyane yuko baba bafite n'ibibazo bindi bikomeye cyane kuruta n'uburyo bundi buhari bwo kubafasha urugero usanga hari abafite ibibazo by'imiryango bikomeye cyane ibibazo by'ababyeyi harimo bamwe ababyeyi babo batabana cyangwa n'ababana bakaba bafitanye ibibazo uwo mwana kazo tugenda tubona iyo umufashije agasubirayo ariko iyo asubiyeyo agasubira mu muryango ufite bya bibazo bitari byabonerwa ibisubizo abo bana rimwe na rimwe dukunze kubona bagerayo nyine ubuzima bukongera bukabananira kubera yuko n'ubundi cyatumye bajya mu muhanda kitigeze kibonerwa igisubizo ku kijyanye n'ikivugwa n'aba bana ndetse na bamwe mu babyeyi bavuga ko bakubitwa yacyamaganiye kure nawe agaragaza yuko abyumva nk'uko abandi babyumva ntabwo ibyo ngibyo bibaho rwose sinzi n'ubivuga niba ari nabyo kuko ukwiriye no kumenya ibyo byabaye ryari byo gukubitwa ntabwo nakubwira yuko igihe tumaze hariya nta kanimwe twari twabonaye umwana wakuze ntabwo bishoboka kiranazira najya ngo mubwire yuko kizira ntabwo umurwayi yakubitwa ahubwo umurwayi aravura twebwe bariya rero tubafata nk'abarwayi icya kabiri ibibazo baba barahuye nabyo ntabwo aribo babyiteye ibyinshi muri ibyo bibazo n'ibibazo bikomoka mu muryango ubwo se urumva aho kumufasha no kumuhumuriza ari byo akeneye ahubwo wamukubita ntabwo bishoboka ntabwo bibaho kirazira iwacu mu bigo ngororamuco ubyumve gutyo kandi bikubwiye mu buryo bwumvikana kirazira ni mu gihe uko bwije n'uko bukeye akomeza kugenda hagaragara bamwe mu bana bagenda bavuga ko bakubitwa muri ibi bigo by'igororamuco mu Rwanda ndetse n'ababyeyi babo bakabigaragaza gusa bamwe na bamwe bakaba bakuramo n'ubumuga gusa ntihagire igikorwa Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.